Le progrès a toujours besoin d'un rang de lancement. Une onde numérique a pour objectif de répandre un bon message. Un message de paix dans toutes les nations. À partir de Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Patchis TV, ta vie renouvelée en Jésus-Christ. Ikaze inshuti bakunzi ba Patchis TV mu kiganiro kw'Imana tugeze muri wa mwanya mwiza w'ikiganiro nyine aho turi kumwe nabihaye Imana tugiye kubana mu kiganiro cyose cyacu tukaba tubahaye ikaze muri studio za Patchis TV Marcel Kaze murakoze turi kumwe na Serge Zera ndetse na Sœur Ndekezi Hilary nibo tugiye kubana mu kiganiro cyacu bakaba ari abakobwa ba Bikira Maria utabara ba Kristo nibo tugiye kubana muri iki kiganiro mbere yuko twinjira mu kiganiro rero reka tubanze dusabe umubikira umwe muri aba ari we Serge Zera atuyoborere isengesho hanyuma twinjire mu kiganiro ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina nyagasani Imana tugushimiye aka kanya duhaye kugira ngo tuganire kugira ngo tuvuge uko watwigaragarije uduhamagara mu muhamagaro wacu tugushimiye urukundo rwawe kandi turagusaba kudukomeza muri uwo muhamagaro kugira ngo ibyo dukora byose biguheshe icyubahiro tubisabye ku bwa Kristo umwami wacu amina Maria utabare isi yose dusabire ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amina Masi turagushimiye cyane. Urakoze. Yego. Uyu unyegereye navuga ngo wicaye hagati yacu niwe Serge Zera Ndekezi hanyuma uri ku ruhande rwo hirya navuga ku ruhande rwa Serge Zera akaba ari Sœur Hilary Nyiramariza. Hanyuma tugiye kwihuta mu kiganiro tureba tuti izina ndetse n'inkomoko y'umuryango uwashinze umuryango wanyu yabarinde hanyuma dukomeze n'ikiganiro tumenya byinshi ku muryango wanyu murakoze izina ryacu batwita ababikira abakobwa ba Maria utabara ba Kristo Fille de Marie Auxiliatrice kandi bakatwita nanone abasaleziani kazi ba Don Bosco les sœurs salesiennes de Don Bosco tukaba twaratangiwe twara umuryango watangijwe na mutagatifu Yohani Bosco yatangiwe umuryango wacu itariki 5 z'ukwa 8 1872 hamwe na mutagatifu Maria Domenica Mazzarello ariwe mame ya wacu wa mbere Don Bosco ya fashije kugira ngo umuryango w'abasaleziani kazi utangire murakoze yego dukomeje n'ikiganiro wenda kugira ngo dusangire ijambo ndetse na mugenzi wawe Hilary adufashe turebe impamvu Don Bosco yahisemo gushinga uyu muryango ese ni iyihe mpamvu yatumye agira igitekerezo cyo gushinga umuryango hari iki kibazo cyangwa se hari no mu kihe gihugu umuryango wacu w'abakobwa babikira Maria utabara ba Kristo nkuko Masera bivuze watangijwe na Don Bosco Don Bosco akimara gushinga umuryango w'abasaleziyane ba Don Bosco Bikira Maria utabara ba Kristo yamusabye yuko yatangiza n'umuryango w'abakobwa
wakwita ku bana b'abakobwa bakennye. Niyo mpamvu rero Don Bosco yahise agira icyo gitekerezo cyo gutangiza umuryango w'abakobwa bashinzwe ikiramaro utabara wa Kristo. Hanyuma rero uyu muryango watangiriye mu Butaliyani, utangira ku itariki 5/8 1872. Hanyuma nk'uko Masere yabivuze, yadushyizeho kugira ngo twite ku bana b'abakobwa bafite ibibazo batagira kirengera. Niyo mpamvu rero yadushyizeho kugira ngo tubeho tubafasha, kandi nizo nshingano zacu uyu munsi. Muri ubwo kubafasha twahita twibaza dute, se mubafasha mu rugendo rwo kwiha Imana, mubafasha kubakura muri ubwo bukene baba babayemo, mubafasha mu buhe buryo? Abana b'urubyiruko tubafasha mu myigire, cyane cyane babandi badafite uburyo babyiga, tubafasha mu bijyanye no kumenya Imana, katesheze, tubigisha katesheze, hari no kubavana mu bwigunge tukabyegereza kugira ngo tubahe ibyishimo. Bivuze ngo mama ufite ibigo cyangwa mamasanga mu miryango yanyu? Dufite ibigo by'amashuri. Yego. Dufite ibigo by'amashuri hariya tuba mu Rugunga, aho bita mu Tunyoni. Dufite ishuri rya primeri, ishuri ririmo ry'amashuri abanza n'ay'inshuke. Hanyuma tukagira n'amashuri ya tekinike, tugira n'amashuri ya segonderi ndetse n'amashuri ya university. Ndagushimiye cyane umaze kudusangiza impamvu navuga ngo Don Bosco yashinze umuryango. Tugiye kurebera hamwe hari urugendo umuntu wihaye Imana wese akora kugira ngo abe umunyamuryango. Ese haba hakorwa uruhe rugendo kugira ngo ugere no kuri ya masezerano mukora? Tubajije Gisele wadufashe. Yego. Urugendo abatugana bakora tubyita les étapes de formation. Hawa come and see niyo etape ya mbere, kuza ukatureba natwe tukakureba, ukaza tugasangira ubuzima, ukareba ibyo dukora n'uburyo dusenga niba bigufashije. Nyuma y'iyo etape ya come and see, ukuza kutureba natwe tukakureba, igihe tugushimye nawe ukadushima, tukohereza muri formation muri Kenya. Congregation yacu, umuryango wacu ni umuryango international. Hanyuma dufite icyo bita province, tugabanyije mu ma province, intara mu ntara. Intara yacu rero region navuga ifashe igihugu cya Kenya, Tanzania mu Rwanda. Rero amazu ya formation yose aho dufasha abo bakobwa kugira ngo bamenye umuhamagaro wabo ni muri Kenya. Igihe turangije etape ya mbere yo kubareba nabo bakatureba, tukumva koko bafite umuhamagaro, tubohereza muri Kenya bagatangira etape twita aspiranda, kuaspira kureba noneho by'umwihariko. Iyo etape igira imyaka ibiri. Muri iyo myaka ibiri utangira kwiga gusenga, kumenya gusenga nk'abasaliziyani kazi, imirimo apostola bakora, no kwiga icyongereza kubera ko turi muri East Africa. Dukoresha cyane ururimi rw'icyongereza. Rero kubera ko twiga icyongereza cyane, niyo mpamvu uwo mwaka iyo etape ya aspiranda igira imyaka ibiri. Nyuma yaho hakaza etape ikurikira postula amezi 10. Aho ngaho naho ugenda ushishoza neza niba koko uwo muhamagaro ari uwawe, bagufasha. Nyuma yaho hakaza etape ya gatatu bita novisia. Novisia ni imyaka ibiri. Muri iyo myaka ibiri wiga constitution zacu, uburyo babikira abasaliziyani kazi babayeho, intego yabo ni iyihe, icyo bakora muri kiliziya byose. Hanyuma igihe abaformatrice abagufasha bakurera babona ko koko ubikwiriye, nawe ukiyumvamo ko koko bikwiriye, wandika ibaruwa isaba gukora amasezerano, ugakora noneho amasezerano ya mbere.
nyuma yo gukora amasezerano ya mbere nyuma ya novisiya imyaka ibiri noneho hakaza imyaka itandatu baguherekeza dukora icyo bita ongoing formation formation ihoraho kugira ngo umuntu akomeze yiyumvemo mu muhamagaro we nyuma iyo myaka itandatu noneho ukora amasezerano ya burundu niyo nizo itape twavuga kugira ngo umukobwa agire ku masezerano yego ndabona urugendo rero ntabwo navuga ngo ni imyaka mike mise mboneraho kukubaza bitewe nibyo bice numvise cyangwa se ama etape mugenda mukora ese mwaba mufata umukobwa utarengeje imyaka ingahe ese mufata umukobwa wize cyane ko nabonye ko mutangira mwavuze ngo hari hagamijwe kureba abakobwa bakenye kubiyegereza ese mufata abakobwa bize ese niba barize biga amashuri angahe ku myaka ingahe se abikira babasayazi yandikazi ba Don Bosco intego yacu ni ukurera umuntu wuzuye ukoreshe ufashe dimension zose z'umuntu kugira ngo twebwe akazi kacu cyangwa se mission ubutumwa bwacu muri kiliziya ni gutegura abakristo beza n'inyangamugayo z'igihugu rero kugira ngo ubikore ugomba nawe kwitegura ugomba kuba umuntu uyize kugira ngo nawe ugire icyo utanga yego rero amashuri umukobwa uza utugana twifuza ko byibuze aba yararangije secondaire kandi yaragize amanota ashobora kumugeza muri university amanota meza hanyuma nanone imyaka dufatiraho ni guhera ku myaka 18 aho umuntu ashobora gufata decision icyemezo mu buzima hanyuma tukageza nko ku myaka 25 ariko dukora accompagnement iyo umukobwa yize neza muri secondaire akavuga ngo yo ndumva ashaka gukomeza university turabyishimira kuko twebwe turabarezi akarusho kazi cy'umukirizi turabarezi rero uwo muntu wifuza gukomeza university turamuhankuraja agakomeza iyo myaka rero noneho aho ngaho ni dialogue ni ukureba yari muri university ariko twari turi kumwe tumufasha tumuhakompanya ashobora no kugeza 26 27 ariko turi kumwe ibyo ntabwo byamubuza kwinjira yego numva ari byiza nuko njyewe wenda ntago bigikunzeho ukuntu yego hanyuma dukomeze tubaze Serhirari tumubaza ibijyanye n'umwihariko imiryango y'abihayimana ni myinshi ariko kandi usanga babafite ipfundo ry'umwihariko badahuriyeho n'indi miryango y'abihayimana umwihariko w'umuryango wanyu ni uwuhe murakoze cyane Serge Zera bikomosheho yabikomosheho ko twibwe turera urubyiruko noneho turera abakristu beza dushaka kubageza ku bukristu beza kwa bakristu beza n'abenegihugu b'inyangamugayo nibyo masere yari akomosheho ngicyo kintu cy'umwihariko dufite hanyuma ibi ngibi tubigeraho duciye mu mashuri muri mu masomo ya katesheze mu myidagaduro n'ibikorwa bitandukanye bituma abashene bishimye yego urubyiruko ndagushimiye noneho dukomeza ikiganiro ku Imana aho turi kumwe n'umuryango navuga ngo n'abihaye Imana nk'uko twababwiye irindi zina rero buriya ababita bakunda kuvuga ngo n'abakobwa Bikira Mariya utabara abakristu cyangwa se hari n'abavuga ngo abaseleziyani gusyo gusa tukahita tumenya nyine ko bavuze umuryango yego none se mase wo muryango wanyu habamo abafurere habamo abapadiri cyangwa ni abakobwa gusa urakoze umuryango wacu c'est une grande famille salesienne harimo abasaleziyani ba Don Bosco abapadiri n'abafurere hakabamo ababikira abakobwa ba Mariya utabara abakristu batwebwe hakabamo abakoperators abakoperatire abafatanyabikorwa nabo bari muri uwo muryango harimo ababyeyi abo bafatanyabikorwa n'ababyeyi n'abantu rusange abakristu rusange harimo n'abize mu bigo byacu babita ba past pupils nabo bafite groupe yabo harimo n'aba ADMA ni Association de Marie Auxiliatrice
association ya Maria utabara ba Kristo aba Kristo bishize hamwe kugira ngo bakomeze iyo devotion y'umubyeyi bikira Maria so no kuvuga ngo muri famille salesienne harimo branche nyinshi cyane eh muri wese ashobora kwisanga muri yo muri famille salesienne yego hanyuma tuvuge nk'abo ba Kristo baba baraho bari mu miryango yabo cyangwa nabo bafite ahandi hantu baba aho bakristo baba bari mu miryango yabo ababa muri za communauté n'abapadiri n'abafrere n'ababikira ariko abandi bakristo baba mu miryango yabo wari wabajije amazina yacu amazina mufite iki amazina haravuga ko muri abaseresiyani tukabona abaseresiyani kazi ba Don Bosco hanyuma n'abaseresiyani babikira Maria utabara abakristo gutyo nkibaza ntese harimo igice kimwe cyangwa n'amazina mwese mugenda muhuriraho ku buryo ushaka kubyumva gutyo ukavuga kuti harimo abakristo bahisemo gukurikira murongo harimo abakobwa gamwe se bahisemo gukurikira murongo cyangwa se abafurere cyangwa abapadiri n'icyo ngicyo nibazaga ariko ntekereza ko twamaze gusobanukirwa tubaze Hilary tumubaza ahantu ingo zanyu zaba ziherereye iyo tubonye abantu bambaye ibitambaro bose tubitabikira twabona n'amakanzu noneho amabara atandukanye tukabita ababikira nibyo koko ariko se kandi ingo zanyu zaba ziherereye hehe ese kuri ubu ngubu umuryango wanyu ufite abakobwa banga kuko turi kwirebera ku bakobwa gusa ubwo ne tugera ku gice cy'abakristo nabo bazatubwira umuryango wacu ugiswe n'ababikira ibihumbi 11 225 ubwo ni ku isi hose yego hanyuma ku isi hose turi mu migabane yose muri Amerika muri Asia mu Burayi muri Afurika ndetse no muri Australia hanyuma rero hano muri Afurika reka twiyizire hano mu Rwanda hano muri Afurika rero y'Uburasirazuba ubwo Afurika y'Uburasirazuba ubwo nufango twebwe turi muri Kenya Tanzania no Rwanda byahindi masere ya Afurika nba turi mu bihugu bitatu noneho reka twiyizire hano mu Rwanda iwacu Rwanda iwacu urugo rwacu rumwe ruri hariya mu Rwanda aho dufite ishuri ry'incuke n'amashuri abanza hanyuma tukagira n'urundi rugo hariya ku muhato muri diyoseze ya Nyundo urahabona hariya tuhagira rero ishuri rya tekiniki yo hoteli na kukutiri hanyuma rero tukaba dufite ababikira abo mu Rwanda gusa b'abanyarwanda ababikira 13 turanagutumiye rero 16 dufite abandi bane bazahabwa amasezerano turaza kubivuga neza nyine ariko nyine n'abakristo bumve ko tubatumiye ushobora gusanga nka Patrice TV nyarukiyeyo hanyuma ikagira uko ibigenza kugira ngo abatabashije kuza bagire batya babikurikire kuri Patrice TV hanyuma turebe mu buzima busanzwe hari uburyo umuntu aba abayeho navuga ngo mu muryango nyarwanda ahavuka ndetse n'abaturanyi turebe mutubwire uko mubayeho mu miryango yanyu ese murasa neza ntabwo muri abahinzi cyangwa se mushobora no kuba muri abahinzi muhinga mwarageza mu koga mugahinga imboga zikabona icyo kurya nyine kugira ngo inzara itazabica hariya mu rugo iwanyu muba mubayeho gute kugira ngo musangize n'abadukurikiye hari abagira bati mubihaye Imana ahantu bahora hacecetse no kujyayo ntabwo wabutinyuka ese buriya wajyayo unyuze he byanyura muzihe nzira byagenda bite kugira ngo mpagere hanyuma mudusangize uko muba mubayeho cyane ko muba mwaravuye ahantu hatandukanye ese mubigenza gute kugira ngo mubashe guhuza muba ahantu hamwe mwaravuye mu miryango itandukanye serivisi dufashe murakoze hano par exemple mu Rugunga dufite ikigo cy'amashuri dufite école primaire na maternelle twese turi abari mu kazi twese turigisha tuba turi kumwe n'abana pedagogie ya Don Bosco yadusigiye uburyo turera
turera turi kumwe nabo presence active no kuvuga ngo aho urubyiruko ruri aho abana bari nato tuba duhari tukabafasha kugira ngo buzuze inshingano zabo uko bagomba kuzuzuza niba ari kwiga niba ari kwidagadura niba ari gusenga ikintu cyose bagomba gukora bagikore neza presence yacu rero ni kimara kugira ngo buri wese yuzuze inshingano ze uko bikwiye none tukigisha tukajya gusenga dufite amasaha yo gusenga dufite amasaha yo kujya mu mashuri mu classe dufite amasaha ya recreation aho tujye kwidagadura n'abanyeshuri n'abandi bose hanyuma igihe batashye tukajya gukora izindi responsibilities zacu hari abafite biro hari abadirectrice w'ishuri hari directrice wa community hari uwigisha katecheze hariya mbese buri wese akajya mu mirimo ye ariko tukuzuzanya kubera ko dutegura byose hamwe turi muri community iyo baduhaye obeisance iyo batubwiye ngo Giselle uyu munsi tugusabye kujya gukora mu ruriri ya rugo uzakoramo ikiniki niki uragenda ugasanga abandi bavandimwe nabo bafite inshingano zabo rero tugashira hamwe tukamenya ko uyu ayobora ishuri uyu ayobora community uyu ayobora katecheze uyu ayobora abakozi ariko twese tugategurira hamwe tugakorera hamwe tukishima hamwe tugasenga hamwe tugakora evaluation hamwe mbese byose turabisangira yego nabadusanga nabo basanga iyo esprit de famille dukora muri esprit de famille aho buri wese yisanzura agatanga umusanzu we yishimye kubera ko ari évangile c'est l'évangile dans notre maison c'est l'évangile urakoze cyane bakunzi ba Pachi Steven ikiganiro ukwiha imana turi kumwe n'abaserezi yani kazi ba Don Bosco bari kudusangiza ibijyanye n'umuryango wabo uburyo babayeho ndetse n'intangiriro y'umuryango wabo aho bari mu Rwanda ndetse no hanze n'uburyo umuryango wabo watangiye muri kumva ibikorwa bitandukanye bakorera muri kiliziya kandi banafasha kiliziya nyine mu iterambere ryayo aho barerera kiliziya abana batandukanye nkuko bari kugenda babitubwira ko bafite ibigo bitandukanye hirya no hino bafasha abana mu kumenya ariko kandi banita ku rugo bakabaho nk'abavandimwe ndetse bubaha n'ijambo ry'Imana. Twe tuvugize tuti hari uburyo umuntu agira igitekerezo cyo kwiha Imana. Ariko kandi nk'imiryango akenshi murabizi mugira mu miryango itandukanye ntabwo akenshi imiryango n'imiryango mike ikunda ko abana babo bajya kwiha Imana. Abakecuru n'abasaza bakunda buzukuru. Si byo se? Kandi yo niyo tubirebye natwe tutona rimwe na rimwe ari byiza. Ariko si nemwe na rimwe ni nabyiza. Abuzukuru nabo hari gihe ububona ari byo koko. Wabwira umubyeyi uti kwiha Imana yabwira ati oya ntabwo bishoboka umuryango byaba bigenze gutya murabizi. Hanyuma turebe duhereye kuri Sera Hilaria tusangize muri make ajya kwiha Imana. Ase ababyeyi babyakiriye bate bwa mbere mu gihe wari wagejejeho kugiye kwiha Imana. Hanyuma ndakubaza ikindi kibazo gikurikira. Ubundi njya kubwira umubyeyi wanjye ko nshaka kwiha Imana nabanje kugira ubwoba nk'uko mubivuze umubyeyi aba yiteguye kwakira inkwano kubona buzukuru kujya rero kubwira umubyeyi ngo nshaka kwiha Imana ugenda ufite ubwoba ariko naragiye nagize imbaraga ndagenda kubwira umubyeyi ko nagize icyifuzo cyo kwiha Imana nuko mama ntabwo yabihakanye ntabwo yabihakanye yarambwiye ngo umaze gukura ihitiremo hitamo ibyo wifuza nuko nasubiye inyuma mfite akanyamuneza ibintu byose nakoraga numvaga rwose umutima wanjye warageze muri kuva hanyuma rero nyamaza gushidikanya ndavuga ntariko buriya rira jambo bambwiye nibyo nuko ndongera nsubirayo njya guhinyuza njya kubaza nimba koko yaranyemereye yanyemereje nuko ngize amahirwe numva arongere ayisubiyemo ngo rwose genda nimba ariho uzabonera ibyishimo kurikira umuhamagaro wawe
kuko kuno rero nahagurutse ye kubavye ibijyanye n'abavyeyi none aho turebe muri rusange hari ikintu kiba cyaragukuruye tuvuge hari abagira bati nabonaga umubikira yambaye ifara yambaye ikanzu nkabona ni byiza nkabona uburyo babaho nkabona babayeho neza nkabikunda mu buzima busanzwe mbere yuko bibwira ababyeyi wari warakuruwe n'iki kumba wakiye imana kuko tuzi ko niyo tubonye ubukwe tukabona abantu bakoze ubukwe bashyingiwe turishima nabyo biba biryoshye yego hanyuma utubwire icyari cyagukuruye kugira ngo yihe imana ikindi kibazo ndakikubaza yego ubundi nge igitekerezo cyo kwiha imana kinzamo nabanje kujya mbona imiryango myinshi yabihaye imana nkabona hari agatabo kera ku bwacu kitwaga karame nyagasani nkagenda nkasoma imiryango yose kukora nari ntarahura n'abasaleziya ni kazi ba Don Bosco ariko noneho by'umwihariko nje kumenya umuryango wabo nje mbonye uburyo bakora mbonye uburyo bita ku bajene numva birankomeye numva rwose nanjye mfite iyo nyota yo kujya kwitangira urubyiruko yego tumaze kubona ko wafashijwe n'igitabo kikagufasha ukabwira ababyeyi mama akabyakirana amaboko yombi akaguha uburenganzira mu buzima bwawe ntabwo wari warigeze wumva ushobora guhitamo umuhamagaro wo gushyingirwa nari narabitekerejeho kuko nari mfite n'ishuti ariko hari igihe kigera ukasa ubona hari ikiruta ikindi ugahitamo yego nari narabanje nibyo byaje mbere yego ariko no kwiha imana bihageze numva nibyo bisumbye ibyo gushaka yego ubwo rero niho nahise fatiraho rero fatira ibyo sumbwe noneho maze hari uburyo nyine abantu baba barakundanye sibyo mugakundana umukobwa n'umuhungu mukumva koko ibyo ngibyo birimo murakundana mukumva hari n'intego ariko koko ukaba ufite amahitamo abiri utarafata icyemezo noneho wabivamo ibyo ngibyo nyine byo kumva uri kumwe n'umuhungu ukavuga uti ngiye kwiha imana rimwe na rimwe gutandukana nawe ukaba wamukomeretsa tugiye kukubaza utubwire uburyo wabigenje kugira ngo usezerere uwo muntu wari inshuti yawe kandi utamukomerekeje kubera ko hari abo tuganira abasore cyangwa se abagabo bakavuga bati ngewe nakundanaga n'umukobwa arambabaza antera igikomere ajya kwiha imana ntabwo nari mbizi ariko ukabyumva nyine ko wari umuhamagaro cyane ko tuba tuganira namwe cyane dusangira ubunararibonye cyangwa se dusangira inzira umuntu aba yarunyuzemo kugira ngo abake kubaka umuhamagaro wowe wakoresheje ubuhe buryo kugira ngo utamukomeretsa aho ntiyaba ari muri abo basore waba warakomerekeje yego nyemara kumva ko igihe cyageze cyo kujya kwiha imana kwinjira mu muryango ntabwo nagiye nihishe nabwiye inshuti zanjye hanyuma by'umwihariko rero babandi twagiranaga urukundo nawe naramuganirije kuko ntabwo twari twarakundanye byo gushakana yego byari gukundana bisanzwe hanyuma rero mubwira noneho amahitamo yanjye arangije birumvikana wenda ku mutima ntiyari ameze neza ariko yansezeranyije isengesho yarambwiye ngo nimba ari umuhamagaro wawe nzagusabira nyagasana azabigufashemo numva rero nta mwenda mfite dore iryo sengesho ryaranabikoze koko wabigezeho imana ishimwe hanyuma tugiye kubaza na Marcel mugenzi wacu naje gusa inzira ntabwo ziba zihuye hari igihe ugenda ukitura hasi ukumva biranze ukongera ukabaduka ukagenda ariko ukaba wabisubitse ubundi ukabisubukura Marcel wowe kugira ngo ujye kwiha imana wakuruwe n'iki yewe kugira ngo nihe imana nagize amahirwe nakuriye muri groupe y'aba jeune basenga bakora ibikorwa by'urukundo ni groupe yari muri mouvement des focolari aho ngaho muri iyo groupe rero badufashaga kugira ngo
tukomeze gushishoza umuhamagaro wacu. Ariko cyankuruye cyane n'uburyo badufashaga abo bari badukuriye. Eh, naba jeune nkatwe ariko bari bakuru kuri twebwe. Baradufashaga pe ukabona ukuntu bitanze, ukuntu bagerageza kubaho ivanjiri kandi ari aba jeune nkatwe bikadufasha. Noneho ndavuga ngo nange uwampa rwose niba mfite umuhamagaro uwampa nkitangira urubyiruko pe ukuntu nange nabonye abandi banyi bitanga kugira ngo tumenye Imana, tuyoboke Imana, dukunde ivanjiri, dukunde misa no gukora ibikorwa by'urukundo. Naho ngaho kubera experience y'abandi babikoze neza cyane kandi ari aba jeune ibyo byatumye nange icyo gitekerezo kiza hanyuma dukora cheminement urugendo. Numva rwose bambwiye ko abasaliziyani bakorera urubyiruko, bakorerana n'urubyiruko, bafasha urubyiruko, numva rwose ndisanze. Ubigejeje rero ku babyeyi umaze kukubona, icyo cyagufashije kikanagukurura, ababyeyi babyakiriye bate? Ababyeyi bange nari mfite mama gusa yabyakiriye neza cyane, arambwira ngo niba ari ugushaka kw'Imana ugenda amahoro, niba atari ugushaka kw'Imana uzagaruka. Yego. Yamaye umugisha rwose arambwira ngo icyo wumva koko ushaka gukora niba ari Imana ibishaka umugisha wange urawuhawe. Buriya rero umugisha w'ababyeyi ubukaze ukaze kuko urumva uko Hilary babimubwiye nawe bakabikubwira koko uwo mugisha warakoze none n'ubu mubirimo neza. Navuga ngo murakoze cyane kudusangiza, navuga ngo urugendo mwakoze kugira ngo mugere ku muhamagaro wanyu neza kandi muwe murimo munakomeye ndetse munashikamye. Hanyuma tugiye kureba hari uburyo hari bamwe tuvuge ku ruhande rw'ababyeyi ushobora kugezaho igitekerezo cyo kwiha Imana, ariko kenshi abenshi babaca intege bakabwira bati kwiha Imana nta kigenda, kwiha Imana uragiye, umuryango uracitse. Haba ari ku ruhande rw'umusore cyangwa se umwana w'umuhungu ushaka kwiha Imana, haba ari ku mukobwa se wumva wagize umuhamagaro, rimwe na rimwe umubyeyi akaba ari we waguca intege ndetse bikarangira binarangiye. Unsabe Hilary abagira inama, agira inama bene abo babyeyi ko abana babo badashobora kwiha Imana, ko ari ubuzima budasanzwe cyangwa se ari n'ubuzima bubi cyane, ko akenshi babumva ko kubaho kwiza ari ukubakira muri wa muryango wabyaye, wabyaye abana benshi, wageze imiryango runaka, washyingiye kwa kanaka, kwa kanaka wakiriye impano zitandukanye cyangwa se warebye ku bintu runaka, hanyuma udufashe kubagira inama. Icyo nagira inama ababyeyi cyane cyane babandi bafite abana bifuza kwiha Imana, nabagira inama yo kureka abana bagakurikira imihamagaro yabo, kubera yuko kwiha Imana ni byiza, kandi ngira ngo baranatubona natwe ko twishimye. Hari abagira ubwoba ko wenda abana babo bazahangayika, ariko kwiha Imana ni byiza rwose. Babyeyi ntimugahangayike, mureke abana, mufashe abana banyu bakurikire umuhamagaro wabo, kandi cyane cyane babatoze gusenga, kuko umuhamagaro uturuka mu mubano mwiza tugirana n'Imana. Babyeyi mufashe abana gusenga, mubatoze kiliziya, mubereke kiliziya, hanyuma mubafashe no gutega amatwi ijwi ry'Imana ribahamagara, mubaha imbaraga, mubatera inkunga, kugira ngo ejo batazababwira ko mwanze kubaha uburenganzira bwo gukurikira icyo bifuzaga. Noneho tukiri aho ngaho, ababyeyi koko nibyo bagira inama, ariko hari uburyo umwana bivuka mu muryango, umuryango ni ubyarira kiliziya, koko ugasanga imiryango yabo irimo amakimbirane, rimwe na rimwe umwana akabyifuza ariko akabura uwo yagezaho cya gitekerezo bitewe n'uburyo ababyeyi babo babanye. Mase wakomeza ubagira inama, wababwira iki?
e abana bafite imbogamizi kubera amakimbirane mu miryango yabo icyo nabwira urubyiruko nuko byose bihira bakunda Imana icya mbere no gusenga icya mbere no gutura Imana ibibazo dufite hanyuma ikindi twebwe tubereyeho kwakira urubyiruko no kubafasha uwabafite imbogamizi yo ku yo kwiha Imana kubera imiryango ibibazo biri mu muryango yatugeraho tukanamufasha tukamufasha no kwakira ubwo buzima kuko bibaho hari ababyifuza bakabishaka bakabibura kubera imbogamizi zitandukanye bahura nazo ariko turahari twabafasha hanyuma tubaze Sœur Gisèle hari urubyiruko rutandukanye ruba ruri hirya no hino ariko kandi agahera mu kujarajara kavuga ati mba numva nakiha Imana mu kandi kanya akavuga ati se ko mbona n'ubwo ari bwiza rimwe na rimwe ugasanga abuza amahitamo kandi yakagombye kumva iryo jwi rutirindi niko nabivuga muri we akaryumvira hanyuma udufashirize n'urwo rubyiruko kugira inama kubijyanye n'imihamagaro icyo nabwira urubyiruko kubijyanye n'umuhamagaro nuko nabibutsa ko umuhamagaro ari cadeau c'est un don ni Imana ihamagara Imana yaguhamagaye rero iguha n'ubushobozi bwose kugira ngo ugere kuri cyo Imana ikwifuzaho rero cyo nababwira ntukutagira ubwoba nivanje uyu munsi yatubwiye confiance Yesu abwira intumwa kubera iki ufite ubwoba kubera iki mufite ubwoba ntago tugomba kugira ubwoba niba koko tuziko Yesu ari uduhamagaye Yesu ari wedukurikiye azabidufashamo twese azabibafashamo urwo rubyiruko ndi kubwira kandi nanone nkuko muvandimwe wange yabivuze twebwe abasaziya ni kazi turaho ngaho kubera urubyiruko amasaha yacu yose dedie turitanga kubera urubyiruko uwifuza rero gukora urwo rugendo rwo kumenya umuhamagaro we arakaza neza aho dukorera mu Rugunga cyangwa se Irubavu tufite urugo Irubavu cyangwa hano mu Rugunga dushobora kubaha contact kanya ni dusoza turabaha anamanimeho mushobora bashobora guhamagaraho mwabyumvise rero mwarubyiruko mwe ko ntabwo mwabuze ababayobora ahubwo ni amahitamo bataragenda neza cyangwa se nibyo bibazo bikuzitira ukumva nturabasha gufata icyemezo bitewe n'ubuzima ariko abasaliziyani kazi nk'uko babivuga bashobora kubafasha mukagera kuri byinshi mase twabonye rero mufite impuzankano navuga ngo uniforme ariko njya mbona hari igihe abihaye Imana bahuza uniforme ese umwambaro wanyu umeze ute ese n'uyu nguyu umeze gutya nyine cyangwa mufite n'ubundi mwambara mu bundi buryo ese n'imisaraba yanyu nabonye mufite imisaraba yego nayo muze kutubwiraho impamvu mwambara uyu musaraba munatubwire impuzankano yanyu baranga kugira ngo nitunahura mwahinduye imyenda tujye tubamenya yego murakoze abasaliziyani kazi ba Don Bosco twambara ikanzu y'umweru nkuko mubibona ariko dufite ni kanzu ya gri sinzi gri ko mu Kinyarwanda iyo ayo makanzu haba mo afite amaboko maremare cyangwa se amaboko magufi ariko ibara amabara nabiri ni umweru cyangwa gri iyo niyo uniforme yacu hano mu bihugu byacu dukorera hano muri Afrika tuvuge hano muri East Africa hanyuma ikituranga ahantu hose ku isi ni umusaraba uyu musaraba niwo sembo nicyo kimenyetso cy'abasaliziyani kazi ku isi hose hano hakaba handitseho inyuguti eshatu F M na A F ni ukuvuga fille umukobwa M wa Maria de Marie A auxiliatrice utabara abakristo iri zina watangiye umuryango Don Bosco niwe wari duhaye fille de Marie auxiliatrice yavuze ko ashaka gusiga ku isi Don Bosco mbere yo kwapfa ashaka gusiga ku isi urwibutso rutazasibangana rwishimwe
ku mubyeyi Bikira Maria kubera ibintu byose yamukoreye mu buzima bwe. Twebwe rero bakobwa ba Bikira Maria utabara ba Kristo turishimwe rya Don Bosco iteka ryose ku mubyeyi Bikira Maria. Yego, niyo mpamvu uyu musaraba ahantu hose uzajya ku isi ugahura n'umusaraziyani kazi wa Don Bosco ushobora gusanga atambaye ikanzu y'umweru, atambaye ikanzu ya gri, yambaye ipantaro, ariko uyu musaraba niwo uturanga ahantu hose ku isi. Yego, mase ndagushimiye cyane. Mwabibonye rero nyine, kubera ko hari igihe ugenda ukabona nk'ikanzu y'umweru wihuriyeho muri mu birori runaka, ugese ndamenya bari yarabahe bari yanabaye, bijya bibaho. Ariko kandi iyo tumenye nk'ikintu kimwe kibatandukanya ku mpuzankano, yego, nk'uko adusobanurira umusaraba, duhita tubimenya kandi bikatworohera kumenya abo turi kumwe abariwe. Noneho tubaze Hilary atubwire ko turi kugana ku musozo w'ikiganiro, cyane ko n'iminota mbona itatworohera kutugendana, ariko kandi muzagaruka, ntabwo dusoje ngo birangire. Turagira ngo mutubwire, nka navuga ngo aho umuntu ashobora kunyura, yaba ari ukubahamagara, yaba ari ukubandikira, mu rwego rwo kugira ngo wenda n'uwagira inyota yo kumva hari byinshi akeneye kumenya ku muryango, abe yanyura nko kuri iyo nimero kugira ngo ababwire cyangwa se abasabe icyo yifuza. Sinzi niba mwari mwateguye iyo nimero muri mushaka gukoresha, ariko mushaka kwibwira abadukurikiye, hanyuma ikazajya ifasha abakurikira Pacis TV mu biganiro bitandukanye cyane by'imiryango yabihaye Imana kugira amahitamo, kuko harabajye baduhamagara bavuga bati burya cya kiganiro hari cyo cyakoze, hari abantu baduhamagaye bashaka kuza mu muryango kumva biraryoshye. Murakoze cyane. Nimero turayifite. Abashene banyura kugira ngo baze mu muryango wacu. Serge Zere yayibabwira. Murakoze. Dufite na dépliant ifite information zose ako dépliant izana twaire. Nimero mwadusangaho cyangwa se mwaduhamagaraho kugira ngo tuganire birambuye ibijyanye n'ubuzima bwacu bw'abasaraziyani kazi ba Don Bosco ni 0 7 12 0 6 9 9 0. Ukugira ukayisubira 0 7 12 0 6 9 9 0. Iyo niyo nimero dukoresha igihe dukora animation vocationnelle. Yego. Tugana ku musozo wacu rero, reka ndumva nabashimira, nkabashimira uburyo twabanye muri iki kiganiro. Mwakoze kubana natwe muri iki kiganiro. Mbere yuko ngana ku musozo, Marcel afite ikindi kintu ashaka kudutangariza. Yego Marcel. Murakoze cyane. Tuboneyeho no kubasaba isengesho abadukurikiye mwese, kuko uyu mwaka ejo bundi kwa gatanu itariki 5 tuzuzuza yubire imyaka 150 umuryango waratangiye. Kandi ni umunsi mukuru ukomeye mu muryango wacu ku isi hose. Tuzakora misa, tuzagira misa muri IFAC, muri Paruwasi Marie Utabara ba Kristo. Dufite n'aba abanovisi bane bazasezerana n'umubikira uzakora amasezerano ya burundu. Turabatumiye mwese rwose ngo dushimire Imana kubera ko ariwe wifuje ko uyu muryango ubaho, tukaba tugejeje mu myaka 150. Murakoze cyane. Imana ibaho umugisha. Yewe Marcel, rero murumva ko adutumiye kuzajya kwifatanya nabo, nabivuze nyamara mu kiganiro, nyamara ushobora gusanga n'abatazabona uko bahagera, wenda ngo dusangire wenda no kuri iyo ntango Pacis TV ishobora kuzabidufashamo mu buryo bw'isengesho no gufatanya muri icyo gikorwa. Buriya ibyo ngibyo tuzabimenya igihe cyageze neza. Yego, hanyuma ndabashimiye cyane. Serge Hilary ndamushimiye kuba yabanye natwe mu kiganiro. Wakoze cyane Marcel. Hanyuma nzishimire cyane na Serge Zere ku kiganiro cyiza tugiranye. Mwabyumvise ko badufashije gusobanukirwa byinshi ku bijyanye n'umuryango. Nawe ndagushimiye cyane, wakoze.
Murakoze. Bakunzi ba Pacis TV mu biganiro bitandukanye cyane mu kiganiro kw'Imana. Ndabashimiye cyane uburyo mudahwema kubana natwe muri iki kiganiro. Mukomeze kunogerwa na gahunda za Pacis TV. Ikiganiro kw'Imana naho butahandu wera Beatrice mugira amahoro.